Yesu ashimwe nongeye nanone kubaha ikaze muri gahunda abo dukomeje gufatanya mwese Imana ibahe umugisha kandi nongera gushima Imana yongeye kuma imbaraga ikinandinze nkaba ngiye kubasha kongera gukomeza gusoma kandi nawe aho uri ndashima Imana ko ikikurinze nukuri iyo tubonye tubyuka tukirinda umunsi wose turi bazima nibyo gushima Imana kuko hari benshi baba babyifuje hari benshi baba bifuje kubyuka bameze neza ariko ntibibakundire wenda ntibabashe kuba babyuka cyangwa se akabyuka yamerewe nabi cyangwa se akabyuka afite ikindi kibazo gikomeye ariko ndashima Imana twige ko yabiturinze suko tuba turi beza kurusha abo bandi suko hari icyo twe tuba twatanze ahubwo ni ubuntu n'urukundo rw'Imana niyo mpamvu mbishimiye Imana hari ibintu byinshi cyane umuntu ashaka gushimira Imana ntabwo twabivuga ngo tubirangize nk'uko umuririmbyi yavuze ngo urukundo rw'Imana ni umuntu ntiyaruvuga ngo arurangize rero ni ukuri nshimiye Imana yongeye kumpa uburyo bwo gusoma iki gice tugiye gukomeza tugeze gutegeka kwa kabiri igice cya 16 ibya Pasika n'indi minsi mikuru ujye uziririza ukwezi Abibu uziriririze Uwiteka Imana yawe Pasika kuko mu kwezi Abibu ari mu Uwiteka Imana yawe yagukuriye muri Egiputa nijoro ujye utambira Uwiteka Imana yawe ibya Pasika byo mu mikumbi no mu mashyo ubitambira ahantu Uwiteka azatoraniriza kwashyira izina rye ngo rihabe ntukagire umutsima wasembuwe ubirisha ujye umara iminsi 7 ubirisha imitsima itasembuwe ariyo mitsima y'umubabaro kuko wavuye mu gihugu cya Egiputa uhubutse kugira ngo iminsi yose yo kubaho kwawe uhore wibuka wa munsi waviriye mu gihugu cya Egiputa muri iyo minsi uko ari 7 ntihakagire umusemburo uboneka muri mwe mu gihugu cyawe cyose kandi ntihakagire inyama z'igitambo watambye ku munsi wa mbere nimugoroba zirara ntuzatambire ibya Pasika ahantu hose hiwanyu Uwiteka Imana yawe iguha ahubwo ahantu Uwiteka Imana yawe izatoraniriza kwashyira izina ryayo ngo rihabe azabayo utambira umwana w'intama wa Pasika nimugoroba izuba rirenze mu gihe cyo kuva kwawe muri Egiputa uzajye uwotsa uwurira ahantu Uwiteka Imana yawe izatoranya mu gitondo usubireyo ujye mu mahema yawe mu minsi 6 ujye urya imitsima itasembuwe kwa 7 mujye muteranira mwitonze kuba iteraniro gererejwe Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo uwukoraho kandi ujye ubara iminsi y'amasabato 7 uhereye igihe utangiriraho gutemesha imyaka umuhoro ujye utangira kubara iminsi y'ayo masabato uko ari 7 ujye uziriririza Uwiteka Imana yawe umunsi mukuru ukurikira ayo masabato uko ari 7 uziririsha gutura amaturo umutima ukunze uguturisha ahwanya n'uko Uwiteka Imana yawe yaguhaye umugisha wishimiranye imbere y'Uwiteka Imana yawe n'umuhungu wawe n'umukobwa wawe n'umugaragu wawe n'umuja wawe n'umurewi w'iwanyu n'umusuke w'umunyamahanga n'imfubyi n'umupfakazi bari hagati muri mwe mwishimira ahantu Uwiteka Imana yawe izatoraniriza kuhashyira izina ryayo ngo rihabe kandi uzajya wibuka yuko wari umuretwa muri Egiputa witondere ayo mategeko uyumvire ujye uziririza iminsi mikuru y'ingando uhamye 7 numara guhunika ibyo ku mbuga yawe uhuriraho no kubika vino mu muvure wengeramo iyo minsi mikuru uyishimanemo n'umuhungu wawe n'umukobwa wawe n'umugaragu wawe n'umuja wawe n'umurewi n'umusuke w'umunyamahanga n'imfubyi n'umupfakazi biwanyu umara iminsi 7 uziririza Uwiteka Imana yawe iminsi mikuru uyiziriririze ahantu Uwiteka azatoranya kuko Uwiteka Imana yawe izaguhera umugisha imyaka yawe yose n'ibikuva mu maboko byose kandi uzagira umunezero musa uko umwaka utashye abagabo muri mwe bose bajye baboneka imbere y'Uwiteka Imana yawe ibihe 3 babonekera ahantu izatoranya bayiboneke imbere mu minsi mikuru y'imitsima itasembuwe no ku munsi mukuru ukurikira amasabato 7 no mu minsi mikuru y'ingando ariko ntibazaza ubusa imbere y'Uwiteka
ahubwo umuntu wese ajya atanga uko ashoboye ibihwanye n'umugisha Uwiteka Imana yawe yabahaye. Uzishyirireho abacamanza n'abatware ahantu hose h'iwanyu Uwiteka Imana yawe iguha, mu bihugu by'imiryango yawe yose. Bazajye bacira abantu imanza zitabera. Ntuzagoreke imanza, ntuzite ku cyubahiro cy'umuntu, ntuzahongerwe kuko impongano ihuma amaso y'abanyabwenge, kandi goreka imanza z'abakiranutsi. Imanza zitabera na hato azaba arizo ujya uca kugira ngo ubeho, utware igihugu cya gakondo Uwiteka Imana yawe iguha. Ntugashinge igishushanyo cya Ashera cyabajwe mu giti cy'ubwoko bwose iruhande rw'igicaniro cy'Uwiteka Imana yawe, icyo uziremera. Kandi ntuzishingire inkingi y'amabuye, kuko Uwiteka Imana yawe iyanga. Igice cya 17. Ntugatambire Uwiteka Imana yawe inka cyangwa intama ifite inenge cyangwa ubusembwa bwose, kuko icyo ari ikiziri Uwiteka Imana yanyu yanga urunuka. Hagati muri mwe ahantu hose h'iwanyu Uwiteka Imana yawe iguha, nihaboneka umugabo cyangwa umugore ukora icyo Uwiteka Imana yawe ibona ko ari kibi cyo kuva mu isezerano ryayo, akagenda agakorera izindi mana, akikubita imbere yazo, naho ryaba izuba cyangwa ukwezi cyangwa ikintu cyose cyo mu biri mu ijuru byinshi, kandi ntabitegetse, ukabibwirwa ukabyumva, uzagira umwete wo kubibaririza. Nubona ko ari iby'ukuri bidashidikanywa yuko ikizira kingana gityo gikorerwa mu Bisiraheli, uzasohora uwo mugabo cyangwa uwo mugore wakoze icyo cyaha kibi, umujyane mu marembo y'umudugudu wawe. Naho yaba umugabo cyangwa umugore, umwicisha amabuye. Ukwiriye kwicwa yicwe, ashinjwe n'abagabo 2 cyangwa 3. Ntiyicwe niba ashinjwe n'umwe gusa. Amaboko y'abagabo bamushinje aba ariyo abanza kumwica, maze abone gukurikiraho n'abandi bantu bose, aba ariko mukurika ibi hagati muri mwe. Nihaboneka urubanza rukunanira, kuko ukwiriye guca urubanza rw'ubwicanyi cyangwa rw'imburanya cyangwa rw'inguma, ari iby'abantu baburaniye mu marembo y'iwanyu, uzahaguruke ujya ahantu Uwiteka Imana yawe izaba yatoranije. Usanga abatambyi b'Abalewi n'umucamanza uzaba uriho muri icyo gihe, ubabaze nabo bazakubwira urubanza baciye. Nawe uzabigenza uko baciye urubanza, bakaba barukubwiriye aho hantu Uwiteka azaba yatoranyije. Witondere ibyo bakwigisha byose ubigenze utyo. Uko amategeko ari bakwigishije, nuko urubanza ruri baciye bakaba barukubwiye azaba ariko ugenza. Ntuzatambikire iburyo cyangwa ibumoso ngo uve mu rubanza bakubwiye. Umuntu uzasuzugura ntiyumvire umutambyi uhagarikwa no gukorerayo umurimo wera imbere y'Uwiteka Imana yawe, cyangwa ntiyumvire umucamanza, uwo muntu azicwe. Ukure ikibi mu Bisiraheli. Abantu bose bazabyumva batinye, be kongera gusuzugura. Numara kugera mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha, ukaba umaze kugihindura no kugituramo ukibwira uti, ndiyimikira umwami nk'uko ayandi mahanga ngo se yose ameze, ntuzabure kwimikira uwo Uwiteka Imana yawe izatoranya. Uwo muri bene wanyu azaba ari wo wiyimikira. Ntukwiriye kwimika umunyamahanga utari mwene wanyu. Ariko ye kuzishakira amafarashi menshi, kandi ntazasubirizeyo abantu muri Egiputa, kugira ngo yigwirize amafarashi menshi, kuko Uwiteka yababwiye ati, ntimuzasubira ukundi muri ya nzira. Kandi ye kuzashakira abagore benshi, kugira ngo umutima we udahinduka ukava ku Uwiteka. Kandi ye kuzishakira abagore benshi, kugira ngo umutima we udahinduka ukava ku Uwiteka, kandi ye kuzarushaho kwishakira ifeza n'izahabu byinshi. Kandi namara kwima ingoma ye, aziyandikire aya mategeko mu gitabo, ayakuye mu gifitwe n'abatambyi b'Abalewi. Icyo gitabo azakibane ajya agisomamo iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko, no kuyumvira. Umutima we utishyira hejuru ya bene wabo, adateshuka iburyo cyangwa ibumoso ngo ave muri aya mategeko, ahubwo ngo arame mu bwami bwe, we n'urubyaro rwe hagati mu Bisiraheli. Igice cya 18. Abisiraheli bahanurirwa ko umuhanuzi Mesiya azaturuka muri bo. Abatambyi b'Abalewi ndetse umuryango wa Lewi wose
ntibagire umugabane cyangwa gakondo mu Bisiraheli, ahubwo barye ku bitambo bitambirwa Uwiteka bigakongorwa n'umuriro, batungwe na gakondo ye. Ntibazagire gakondo muri bene wabo, Uwiteka niwe gakondo yabo nk'uko yababwiye. Uyu abe ari wo uba umwanya w'abatambyi abantu bakwiriye kubakurira. Abatamba igitambo cy'inka cyangwa cy'intama bajye bakurira umutambyi urushyi rw'ukuboko n'imisaya n'igifu. Kandi uzajya umuha umuganura w'amasaka yawe n'uwa vino yawe n'uw'amavuta ya elayo yawe n'ubwoya bw'intama zawe, kuko ari we Uwiteka Imana yawe yatoranyirije mu miryango yawe yose guhagarara agakora umurimo wera mu izina ry'Uwiteka we n'urubyaro rwe iteka ryose. Kandi Umulewi nava aho atuye ahantu hose h'iwanyu ho mu gihugu cy'Abisirayeli cyose, akajya ahantu Uwiteka azaba yatoranyije abitewe n'umutima ubyifuza rwose, azajya akora umurimo wera mu izina ry'Uwiteka Imana ye, nk'uko bene wabo bose b'Abalewi bakora bahagarara imbere y'Uwiteka. Ajye ahwanya n'abandi mugabane w'ibyo kurya, ariko ugeretswe ku biguzi by'ibyarazwe na ba sekuruza. Numara kugera mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha, ntuzige ukurikiza ibizira bikorwa n'ayo mahanga. Muri mwe ntihazaboneke ucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro, cyangwa ukora iby'ubupfumu, cyangwa uragurisha ibicu, cyangwa umupfumu, cyangwa umurozi, cyangwa umwambuzi, cyangwa ushikisha, cyangwa uragurira abantu ibizababaho, cyangwa umushitsi. Kuko ukora ibyo wese ari ikizira Uwiteka yanga urunuka. Kandi ibyo bizira nibyo bitumye Uwiteka Imana yawe izirukana ayo mahanga imbere yawe. Utungane rwose ku Uwiteka Imana yawe. Kuko ayo mahanga uzahindura yumvira abaragurisha ibicu n'abapfumu, ariko wehoho Uwiteka Imana yawe ntigukundira kugenza utyo. Uwiteka Imana yawe izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye, ukomotse hagati muri mwe, muri bene wanyu, azaba ari we mwumvira. Bizakubera rwose nk'ibyo wasabiye Uwiteka Imana yawe kuri Horebu, kuri wa munsi w'iteraniro uti, sinkongere kumva ijwi ry'Uwiteka Imana yanjye, cyangwa kubona uyu muriro mwinshi, ntazapfa. Uwiteka arambwira ati, ibyo bavuze babivuze neza. Nzabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe, ukomotse muri bene wabo, nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke, ajya ababwira ibyo mutegetse byose. Kandi utazumvira amagambo yanjye, uwo azavuga mu izina ryanjye, nzabimuhora. Ariko umuhanuzi uzahangara kwihimbira ijambo ntamutegetse kuvuga, akarivuga mu izina ryanjye, cyangwa akavuga mu izina ry'izindi mana, uwo muhanuzi azapfa. Kandi niwibaza uti, tuzamenya dute ijambo Uwiteka atavuze? Umuhanuzi navuga mu izina ry'Uwiteka, hanyuma icyo yavuze ntigisohore, icyo kizaba ikitavuzwe n'Uwiteka. Uwo muhanuzi azaba ahangaye kukihimbira, ntuzamutinye. Ibi byo kuvuga ku buhanuzi bise binyibutsa abahanuzi basigaye bariho kino gihe. Sinzi niba ari ryo jyenyine ubibona, ariko muri iki gihe ikintu cyitwa ubuhanuzi giteye ubwoba. Biranagoye cyane kuba wamenya umuntu uhanura by'ukuri, ubeshya, kuko abantu benshi basigaye barigiza abahanuzi. Ni ukujya umuntu asaba Imana ikamuha umutima wo kumuyobora, kuko abantu benshi barakubwira ngo barahanura. Nujya no mu matorero menshi muri kino gihe, ama-eglise, uzasanga hari ama-eglise menshi muri iki gihe ngo yahanura, kandi eglise bene izo nizo uzasanga zijyamo abantu benshi, kuko abantu abenshi ntabwo bagishaka kumva ijambo ry'Imana, ijambo rivuga kwihana, gukizwa. Abantu ahubwo basigaye bashaka kumva ati, Imana yamvuzeho iki? Ese Imana ejo mu myaka iri imbere, mu bihe biri imbere, izankorera iki? Ni iki Imana imvuga? Nonke ubuhanuzi bw'iki gihe busigaye bumeze nk'ubupfumu. Hari abahanuzi benshi muri iki gihe basigaye bameze nk'abapfumu, akubwira ngo Imana izagukorera ibi, Imana iguhaye ibi n'ibi. Ntabwo ahantu henshi rwose bakigisha ibintu bijyanye no gukizwa no guhindukira, tukareka ibyaha, tukagendera mu nzira z'Imana. Rero hano nibyo Imana ivuze ati, umuhanuzi ntabwo uhanurira ikintu ukabona ntabwo kibaye, kuko barahari benshi cyane bavuga ibintu by'ibinyoma, babeshya, kuko bafite izindi nyungu zabo bakurikiye ku ruhande. Uwo nguwo ukabona ntibibaye, kuko Imana iyo ivuze ikintu kigomba kuba, kuko n'Imana itabeshya.
rero nubona umuhanuzi akubwiye ikintu ukabona ntikibaye se ko uwo ni umuhanuzi w'ikinyoma, ibyo yavuze ntabwo ari Imana yabimutumye ahubwo yabyihimbiye. Kandi ni ukuri ama eglise menshi asigaye yigisha ibintu by'ubuhanuzi, ntabwo ari yose ariko amenshi. Turi mu bihe bigoye, umuntu ni ukwisengera, ni kujya imbere ye n'Imana ye akivuganira nayo, kuko muri iki gihe sinzi niba ari byo ubibona ariko ibintu byarahindutse cyane, ntabwo bikimeze nka mbere. Reka dukomeze igice cya 19, imidugudu y'ubuhungiro. Uwiteka Imana yawe nimara kukurimbura amahanga yaba nyiri igihugu iguha, ukayazungura ugatura mu midugudu yabo no mu mazu yabo, uzirobanurire imidugudu 3 yo hagati mu gihugu cyawe Uwiteka Imana yawe iguha guhindura, uziharurire inzira, ugabanye igihugu cyawe Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo mu bice 3, kugira ngo uwishe umuntu wese abone uko ahungira muri umwe muri iyo midugudu. Iri ni ryo tegeko rya gatozi: wishe umuntu agahungiramo akabaho. Uzica mugenzi we atabyitumye, adasanzwe amwanga, nk'uko umuntu yajyana na mugenzi we mu ishyamba guca ibiti, akamanika intorezo, akihanukira kuyikubita ku giti ngo agice, igakuka ikikubita kuri mugenzi we ikamwica, azahungire muri umwe muri iyo midugudu abeho. Bibere bityo kugira ngo uhorera amaraso y'uwapfuye adakurikira gatozi uwo akirakaye akamufatira, kuko urugendo ari rurerure, akamukubita ikimwica kandi adakwiriye kwicwa, kuko adasanzwe amwanga. Nicyo gitumye ngutegeka nti uzirobanurira imidugudu 3. Kandi Uwiteka Imana yawe niyagura urugabano rwawe nk'uko yarahiye basekuruza banyu, akaguha igihugu cyose yarahiye basekuruza banyu kizabaha, kandi izakiguha niwitondera aya mategeko yose ukayumvira, ayo ngutegeka uyu munsi ngo ukunde Uwiteka Imana yawe, ugahora ugenda mu nzira ikuyoboye. Uziyongerere indi midugudu 3, uyongere kuri ya yindi uko ari 3, kugira ngo amaraso y'abatacumuye atavushirizwa hagati mu gihugu cyawe Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo, ukagibwa n'urubanza rw'ayo maraso. Ariko umuntu niyanga mugenzi we akamwubikira, akamutera, akamukubita ikimwica, agahungira muri umwe muri iyo midugudu, abakuru bo mu midugudu y'iwabo bazamutumire, bamukureyo, bamugabize uhorera amaraso y'uwapfuye amuhore. Ntuzamubabarire, ukure ku Bisiraheli amaraso y'utacumuye, kugira ngo ubone ibyiza. Ntuzahine imbago z'urubibi rwa mugenzi wawe zashinzwe n'abakera muri gakondo yawe uzahabwa mu gihugu Uwiteka aguha guhindura. Umugabo umwe ntazahagurutswe no gushinja umuntu gukiranirwa cyangwa icyaha uko kiri kose. Guhamya ko abagabo 2 cyangwa 3 azabe ariko gukomeza ijambo ryose. Umugabo w'ibinyoma nahagurutswa no gushinja umuntu icyaha, ababurana bombi bazahagarara imbere y'Uwiteka, imbere y'abatambyi n'abacamanza bazabaho muri icyo gihe. Abo bacamanza babibaririze cyane, nibabona uwo mugabo ari indarikwa washinje mwene wabo ibinyoma, muzamushyire aho yashakaga gushirisha mwene wabo uwo, uko azaba ariko mukuri ikibi hagati muri mwe. Abasigaye bazabyumva batinye be kongera gukorera ikibi kingana gityo hagati muri mwe. Ntuzababarire umeze atyo, ubugingo buhorerwa ubundi, ijisho rihorerwa irindi, iryinyo rihorerwa irindi, ikiganza gihorerwa ikindi, ikirenge gihorerwa ikindi. Igice cya 20, amategeko y'intambara. Nutabara kurwanya ababisha bawe, ukabona amafarashi n'amagare n'abantu babaruta ubwinshi, ntuzabatinye, kuko uri kumwe n'Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Kandi nimwigira hafi y'intambara, umutambyi azigire hafi y'abantu ababwira ati: nimwumve Bisiraheli, uyu munsi mwigiye hafi y'ababisha murwanya. Imitima yanyu nticogore, ntimutinye, ntimuhinde umushitsi, ntimubakukire imitima, kuko Uwiteka Imana yanyu ari ijyana namwe ngo ibarwanire n'ababisha banyu ibakize. Kandi abatware bazabaza abantu bati: ninde uri hano wubatse inzu akaba atarayeza? Nagenda asubire muri iyo nzu ye gupfira mu ntambara. Undi ngo ayeze. Nagenda asubire muri iyo nzu ye. Kandi abatware bazabaza abantu bati:
ninde uri hano wubatse inzu akaba atarayeza, nagenda asubire muri iyo nzu ye gupfira mu ntambara, undi ngo ayeze. Kandi ninde uri hano wateye uruzabibu akaba atararya imbuto zarwo, nagenda asubire imuhira ye gupfira mu ntambara, undi ngo arye imbuto zarwo. Kandi ninde uri hano wasabye umukobwa akaba ataramurongora, nagenda asubire imuhira ye gupfira mu ntambara, undi ngo amurongore. Kandi abatware bongere babaza abantu bati, ninde uri hano utinya agacogora umutima, nagende asubire imuhira imitima ye bene wabo ye gukuka nk'uwe. Abatware nibamara kubwira abantu ibyo, bashyireho abatware b'ingabo bo gutabaza abantu. Niwigira hafi y'umudugudu ngo urwane nawo, uzawubwire iby'amahoro, maze nibagusubiza iby'amahoro bakakugururira, abo uzasangamo bose uzabakoresha uruharo. Ariko nibanga gusezerana amahoro nawe, ahubwo bagashaka kurwana nawe, uzasakize uwo mudugudu. Kandi Uwiteka Imana yawe niwukugabiza, uzicisha umugabo uwurimo wese inkota. Ariko abagore n'abakobwa n'abana bato n'amatungo n'ibiri muri uwo mudugudu byose n'iminyago n'isabu byawo byose ubyijyanire, urye ibyo wanyaze ababisha bawe, ibyo Uwiteka Imana yawe yaguhaye. Azaba ariko ugenza imidugudu ikuri kure cyane itari y'aya mahanga. Ariko mu midugudu y'aya mahanga Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo, ntuzakize ikintu cyose gihumeka, ahubwo uzarimbure rwose ayo mahanga, niyo Baheti n'Abamori n'Abanyakanani n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi, uko Uwiteka Imana yawe yagutegetse, kugira ngo batabigisha gukurikiza ibizira byabo byose bagirira imana zabo, mukaba mucumuye ku Uwiteka Imana yanyu. Nimumara igihe kirekire ugose umudugudu ukarwanira kuwutsinda, ntuzasembeshe intorezo ibiti bya bene wo, kuko byagutungisha imbuto zabyo, ntuzabice. Igiti cyo mu murima mbese nacyo ni umuntu, byatuma ugitera nka wa mudugudu? Icyakora ibiti uzi ko bitera imbuto ziribwa, uzabitutsira ubitsembeho, ibyubakishe ibihome ku midugudu ukurwanya, uzabitutsira ubitsembeho, ubyubakishe ibihome ku mudugudu ukurwanya, ugeza aho uzawutsindira. Igice cya 21. Andi mategeko. Mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha guhindura, nubona intumbi y'uwishwe iri mu gasozi, uwamwishe ntamenyekane, abakuru bawe n'abacamanza bawe bazagende bagera intera zivaho intumbi y'uwishwe iri, zikagera ku midugudu ihagose. Umudugudu urusha iyindi kuba bugufi bw'iyo ntumbi, abakuru bo muri uwo mudugudu bazazane iriza bakuye mu mashyo batigeze gukoresha, itigeze gufatanywa n'indi ngo ikurure ikintu, bayimanure mu gikombe kirimo akagezi kadakama, kitahinzwe kitabibwemo, bayivunire ijosi muri icyo gikombe. Abatambyi b'Abalewi bigire hafi, kuko aribo Uwiteka Imana yawe yatoranirije kwikorera no guhesha abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka. Kandi aribo bakwiriye guca urubanza rw'imburanya zose n'urw'uruguma rwose. Abakuru bose b'uwo mudugudu urushaho kuba bugufi bw'iyo ntumbi, bakarabire hejuru y'iyo nka yavuniye ijosi muri icyo gikombe, bavuge bati, amaboko yacu siyo yavushije amaraso, kandi n'amaso yacu ntiyayabonye ava. Uwiteka, babarira ubwoko bwawe Abisirayeli wacunguye, ntubare ku bwoko bwawe Abisirayeli amaraso y'utacumuye, maze bazaba bahongerewe ayo maraso. Uko niko amaraso y'utacumuye muzayakuza hagati muri mwe, gukora ibyo Uwiteka abona ko ari byiza. Nutabara kurwanya ababisha bawe, Uwiteka Imana ikabakugabiza, ukabajyana ari imbohe, ukabona mu banyagano umukobwa mwiza, ukamubenguka ugashaka umurongora, uzamujyana iwawe, yiyogosheshe, ace inzara, yiyambure imyenda yanyaganywe, agume mu nzu yawe, amaremo ukwezi kutagabanyije, aborogera se na nyina, nyuma uzabone kumurongora. Nubona ko utakimwishimira, uzamureke ajye aho ashaka, ariko ntuzamugirire nk'imbata, kuko uzaba umwononye. Umugabo nagira abagore babiri,
umwe akaba inkundwakazi undi akaba inyungwakazi, bombi akaba abyaranye nabo. Umuhungu w'imfura akaba uw'inyungwakazi, najya kuraga ntazagire umuhungu w'inkundwakazi ntazagire umuhungu w'inkundwakazi umutware ngo amurenze uw'inyungwakazi, kandi ari we mfura koko, ahubwo yemeresha umuhungu w'inyungwakazi ko ari imfura kumuraga imigabane ibiri y'ibyo afite byose, kuko ari we gushobora kubyara kwe kwatangiriyeho. Ibikwiriye imfura ni ibye. Umuntu nagira umuhungu unaniranye w'umugome utumvira se na nyina, agakomeza kutabumvira, nabo bamuhanishije ibihano, se na nyina bamufate bamushyire abakuru b'umudugudu wabo mu marembo yawo. Babwira abakuru b'umudugudu wabo bati, uyu mwana wacu yarananiranye kandi ni umugome, yanga kutwumvira, ni umunyangeso mbi kandi ni umusinzi. Abagabo bo mu mudugudu wabo bose bamwicisha amabuye, uko azaba ariko mukuri ikibi hagati muri mwe, Abisirayeli bose bazabyumva batinye. Kandi umuntu nakora icyaha gikwiriye kumwicisha, bakamwica, ukamumanika ku giti, intumbi ye ntizarare kuri icyo giti, ahubwo ntuzareke kumuhamba uwo munsi, kuko umanitswe ku giti ari ikivume ku Mana. Nuko umuhambire kugira ngo utanduza igihugu Uwiteka Imana yawe iguha ho gakondo. Igice cya 22. Andi mategeko. Nubona inka cyangwa intama ya mwene wanyu izimiye, ntuzihinguze ngo udahura nayo, ahubwo ntuzabure kwigarurira mwene wanyu. Kandi mwene wanyu natakuba bugufi, cyangwa niba utamuzi, uyijyane iwawe uyigumane, ugeze aho mwene wanyu azayishakira uyimuhe. Kandi n'indogobe ye uzayigenza utyo, n'umwambaro we n'ikindi kintu cyose cya mwene wanyu cyari kizimiye ukakibona, ntukwiriye kwihugenza. Nubona indogobe ya mwene wanyu cyangwa inka ye iguye mu nzira, ntuzihungenze, ntuzabure kumufasha kwigandura. Umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo, kandi umugabo ntakambarane n'umugore, kuko ukora atyo wese ari ikizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka. Icyari cy'inyoni nikiba ku nzira imbere yawe, ku giti cyose cyangwa hasi, kirimo ibyana cyangwa amagi, nyina ibundikiye ibyana cyangwa amagi, ntuzajyanane nyina n'ibyana byayo. Ntuzabure kureka nyina ngo igende, ariko ibyana wemererwa kubyijyanira, urekereye nyina kugira ngo ubone ibyiza urame. Niwubaka inzu, uzubake ku gisenge cyayo ikikigota kikarinda umuntu kugwa, kugira ngo umuntu atagwa avuye ku nzu yawe bikayizanira urubanza rw'amaraso. Ntuzabibe imbuto z'amoko abiri mu ruzabibu rwawe, kugira ngo utazakwa ibyezemo byose, za mbuto wabibye n'imbuto z'imizabibu. Ntuzahingishe icyuma gikururwa n'inka n'indogobe zifatanije hamwe. Ntuzambare umwenda ubeshejwe ikivange cy'ubudodo bw'ubwoya bw'intama n'ubw'imigwegwe. Uzatere inshunda ku misozi y'impande enye z'umwenda wambara. Umuntu narongora umugeni akaryamana nawe akamwanga, akamurega ibiteye isoni, akamwita izina ribi ati, narongoye uyu mugeni mwegereye, sanga atagira ibimenyetso byerekana ko ari umwari. Maze se na nyina by'uwo mukobwa bajyana ibimenyetso by'uko ari umwari, babishyira abakuru b'umudugudu wabo mu marembo yawo. Se w'uwo mukobwa abwira abakuru ati, uyu mugabo namushingiye umukobwa wanjye, none aramwanze, kandi dore amureza ibiteye isoni ati, sinasanganye umukobwa wawe ibimenyetso by'uko ari umwari. Ariko ibimenyetso by'ibyo ngibi. Basase uwo mwenda imbere y'abakuru b'umudugudu. Abakuru b'uwo mudugudu bafata uwo mugabo bamukubite, bamuce icyiru cya shekeli z'ifeza 100, baziye se w'uwo mukobwa, bamuhoye yuko yise umwari w'Abisirayeli izina ribi, nawe aba umugore we, ntazamwirukane mu gihe akiriho cyose. Ariko icyo kirego niba ari cy'ukuri, uwo mukobwa atabonetseho ibimenyetso by'uko ari umwari, bamusohore, bamujyane ku rugi rw'inzu ya se. Abagabo bo mu mudugudu wabo bamwicisha amabuye, bamuhora gukorera ikizira mu Bisirayeli, nicyo gusambanira kwa se. Uko aba ariko mukuri ikibi hagati muri mwe. Umugabo nafatwa asambana n'umugore ufite umugabo, bombi babice. Umugabo n'umugore
umugabo nafatwa asambana n'umugore ufite umugabo bombi babice umugabo n'umugore basambanye ukaba ariko ukuri ikibi mu Bisiraheli. Umugabo nasanga mu mudugudu umwari wasabwe n'undi mugabo akaryamana nawe bombi muzabajyane mu marembo y'uwo mudugudu mubicisha amabuye. Umukobwa mumwicire kuko atatatse ari mu mudugudu, umugabo mumwicire kuko yononye mukamugenzi we, ukaba ariko mukuri ikibi hagati muri mwe. Ariko umugabo nasanga mu gasozi umukobwa wasabwe akamufatirayo akamukinda, umugabo wamukinze azaba ari we wicwa wenyine. Umukobwa ntuzagire icyo umutwara kuko atakoze icyaha gikwiriye kumwicisha, kuko bimeze nk'uko umuntu atera mugenzi we akamwica. Uwo mugabo yamusanze mu gasozi, uwo mukobwa wasabwe arataka ntihagira umutabara. Umugabo nasanga umwari utarasabwa akamufata akamukinda bakabafata, uwo mugabo wamukinze ahese uwo mukobwa shekeli z'ifeza 50, uwo mukobwa azaba umugore we kuko yamwononye, ntazamwirukana iminsi yose akiriho. Igice cya 23. Ntihakagire ucyura mukase, ntakorosore umwenda wa se ngo amwambike ubusa. Andi mategeko: umenetse ibinyita bito cyangwa ushahuwe ntakajye mu iteraniro ry'Uwiteka. Ikibyarwa n'ikinyandaro ntibikajye mu iteraniro ry'Uwiteka. Ntihakagire wo mu rubyaro rwabo ujya mu iteraniro ry'Uwiteka kugeza ku buzukuruza babo b'ibihe 10. Umwamoni cyangwa umumowabu ntakajye mu iteraniro ry'Uwiteka. Iteka ntihakagire wo mu rubyaro rwabo ujya mu iteraniro ry'Uwiteka kugeza ku buzukuruza babo b'ibihe 10, kuko batabasanganyije ibyo kurya n'amazi ubwo mwavaga muri Egiputa, kandi kuko baguriye Balamu mwene Bewori w'Ipetori yo muri Mesopotamiya ngo akuvume. Ariko Uwiteka Imana yawe yanga kumvira Balamu, ahubwo Uwiteka Imana yawe iguhindurira umuvumo kuba umugisha, kuko Uwiteka Imana yawe yagukundaga. Ntuzabashakira amahoro cyangwa ibyiza iminsi yose ukiriho. Ntukange urunuka Umwedomu kuko ari mwene wanyu. Ntukange urunuka Umunyegiputa kuko ari umusuke mu gihugu cyabo. Abuzukuru babo bazajye mu iteraniro ry'Uwiteka. Nutabara kurwanya ababisha bawe ukagerereza, uzirinde ikibi cyose. Muri mwe niyaba umugabo wahumanijwe n'ibyamubayeho nijoro, azave mu rugerero ye kuhagaruka. Ariko niba ujya kwira yiyuhagire, izuba ryamara kurenga akagaruka mu rugerero. Kandi uzagira ahantu h'inyuma y'urugerero aho muca kwihagarika. Kandi mu bintu byawe uzajyanemo igihosho, nusohoka ukicara ugicukuze, uhindukire utwikira aho uhagurutse. Kuko Uwiteka Imana yawe igendera hagati aho muganditse kugira ngo igukize, ikugabize ababisha bawe bari imbere yawe. Nicyo gituma aho muganditse hakwiriye kuba hera, itababonamo ikintu cyose giteye isoni, igahindukira ikabavamo. Imbata icitse shebuja ikaguhungiraho, ntuzayimusubize. Ibane namwe hagati muri mwe, aho izatoranya muri umwe mu midugudu yanyu, aho ikunze kuba, ntuzayigirire nabi. Ntihazagire maraya mu Bisirayelikazi, ntihazagire utsinga abagabo mu Bisiraheli. Ntuzajyane igisaruro cya maraya cyangwa ibihembo by'utsindwa mu nzu y'Uwiteka Imana yawe ngo uhiguze umuhigo wose, kuko ibyo byombi ari ibizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka. Ntuzaguririze mwene wanyu kumwaka inyungu, naho yaba iy'ifeza cyangwa iy'ibyo kurya cyangwa ikindi kintu cyose kiguririzwa kubona inyungu. Umunyamahanga wemererwa kumuguririza kumwaka inyungu, ariko mwene wanyu ntuzamwaka inyungu. Uwiteka Imana yawe ibone kuguhera umugisha ibyo ugerageza gukorera byose mu gihugu ujyanwamo no guhindura. Nuhiga Uwiteka Imana yawe umuhigo, ntuzatinde kuwuhigura, kuko Uwiteka Imana yawe itazabura kukubaza bikakubera icyaha. Ariko niwirinda guhiga, ntibizakubera icyaha. Ijambo riva mu kanwa kawe ujye uryitondera urisohoze. Numara guhiga Uwiteka Imana yawe umuhigo wahigishijwe n'umutima ukunze, ukawusezeranisha akanwa kawe. Nujya mu ruzabibu rwa mwene wanyu, wemererwa kurya inzabibu ugahaga uko ushaka, ariko ntuzagire izo usoromera mu kintu ufite. Nujya mu masaka ya mugenzi wawe,
agihagaze wemererwa guca amahundo ariko ntuzatemesha umuhoro imyaka ye. Igice cya 24 amategeko yo kwahukana. Umuntu narongora umugeni maze ntamukundwakaze kuko hari igiteye isoni yamubonyeho, amwandikira urwandiko rwo kumusenda arumuhe, amwirukane mu nzu ye. Namara kuva mu nzu ye yemerwa kugenda agacyurwa n'undi. Kandi umugabo wamucyuye namunyungwakaza akamwandikira urwandiko rwo kumusenda akarumuha, akamwirukana mu nzu ye, cyangwa umugabo wamucyuye napfa, umugabo we wa mbere wabanje kumwirukana ntazamucyure amaze kononekara, kuko ibyo byaba ikizira imbere y'Uwiteka. Kandi ntuzashyire icyaha ku gihugu Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo. Umugabo naba arongoye vuba ntazatabare kandi ntazakoreshwe umurimo wose, amara umwaka iwe aruhutse anezeze umugore yarongoye. Ntihakagire umuntu waka urusyo cyangwa ingasireho ingwate, kuko yaba yatse ubugingo bw'umuntu ho ingwate. Nibabona umuntu wibye uwo muri bene wabo Abisiraheli akamugira nk'imbata cyangwa akamugura, uwo mujura azicwe. Uko aba ariko mukura ikibi hagati muri mwe. Wite ku muze w'ibibembe kugira ngo ugire umwete wo kwitondera no kumvira ibyo abatambyi b'Abalewi bazabigisha byose. Ibyo nategetse abo azaba ari byo mwitondera mwumvira. Uhore wibuka ibyo Uwiteka Imana yawe yagiriye Miriyamu mu rugendo ubwo mwavaga muri Egiputa. Nuguriza cyangwa nutiza mugenzi wawe ikintu cyose, ntuzinjizwe mu nzu ye no kwiha ingwate mu bye. Uhagarare hanze, uwo uguriza aba ariyo usohokana ingwate ayiguhe. Kandi niba ari umukene ntuzararane ingwate ye. Ntuzabure kuyimusubiza izuba nirirenga, kugira ngo aryame muri uwo mwambaro agusabira umugisha. Ibyo bizakubera gukiranuka imbere y'Uwiteka Imana yawe. Ntuzagirire nabi umukozi ukorera ibihembo w'umukene w'umworo, naho yaba uwo muri bene wanyu cyangwa mu basuke b'abanyamahanga bari iwanyu mu gihugu cyanyu. Uzajya umuha ibihembo bye by'umunsi akoze. Izuba ntirizarenge utarabimuha, kuko ari umukene akabihoza ku mutima abyifuza, adatakira Uwiteka akakurega bikakubera icyaha. Base b'abana ntibakicwe babahora abana babo, kandi abana ntibakicwe babahora base. Umuntu wese yicishwe n'icyo cyaha. Ntuzagoreke urubanza rw'umusuke w'umunyamahanga cyangwa urw'imfubyi, kandi umwambaro w'umupfakazi ntukawumwakeho ingwate. Ahubwo ujye wibuka yuko wari umuretwa mu gihugu cya Egiputa, Uwiteka Imana yawe ikagucungura ikagukurayo. Nicyo gituma ntubuza kugenza utyo. Nusarura umurima wawe ukibagirwa umuganda muri wo, ntuzasubireyo kuwenda. Uzabe uw'umusuke w'umunyamahanga n'uw'imfubyi n'uw'umupfakazi, kugira ngo Uwiteka Imana yawe iguhere umugisha imirimo ukora yose. Nukubitira umwelayo wawe kugusha imbuto zawo, ntuzasubire kwakura amashami yawo ubwa kabiri. Izisigaye zizabe iz'umusuke w'umunyamahanga n'iz'imfubyi n'iz'umupfakazi. Nusoroma imbuto z'uruzabibu rwawe, ntuzasubiremo guhumba. Izisigaye zizabe iz'umusuke w'umunyamahanga n'iz'imfubyi n'iz'umupfakazi. Kandi ujye wibuka yuko wari umuretwa mu gihugu cya Egiputa, nicyo gitumye ngutegeka kugenza utyo. Umurongo wa 25, andi mategeko. Nihaba imburanya ku bantu bakajya kuburana bakabacira urubanza, batsindishirize uwakiranutse, batsindishe uwakoze icyaha. Kandi niba uwo munyabyaha yakoze ibikwiriye kumukubitisha, umucamanza amurambike, ategeke ko bamukubitira imbere ye inkoni zihwanye n'icyaha cye. Yemererwa kumukubita inkoni 40. Ntazazirenze, kugira ngo umwene wanyu atakubera umunyagisuzuguriro. Nibarenza izo bakamukubita inkoni nyinshi zizirenze. Ntugahambire umunwa w'inka ihonyora. Abavandimwe nibaba hamwe, umwe agapfa adasize imfubyi y'umuhungu, umugore wapfuye ntazashyingirwe ahandi atari muri bene wabo w'umugabo we, ahubwo umugabo wabo amucyure, amuhungure. Umuhungu azabanza kubyara azaba ariwe uzungurira se wabo wapfuye, kugira ngo izina rye litazimira mu Bisiraheli. Uwo mugabo nadakunda guhungura umugore wabo, uwo mugore ajye mu marembo y'umudugudu abwira abakuru ati,
umugabo wacu yanze gucikura mwene se, ntakunze kumpungura. Abakuru b'umudugudu wabo bamuhamagaze bamuhane, nadakurwa ku ijambo akavuga ati sinshaka kumuhungura, umugore wabo amwegerera imbere y'abo bakuru, amukwetura inkweto, amucire mu maso, avuge ati uko aba ariko udacikura mwene se agirirwa. Izina rye rizahore rivugwa ritya mu Bisirayeli ngo inzu y'uwakwetuwe. Abagabo nibarwana, umugore umwe akajya gukiza umugabo we, umukubita agasingiriza ukuboko akamukama, uzamuca ikiganza ntuzamubabarire. Ntukagire mu isaho yawe ibyuma upimisha indatsi rimwe biciye ukubiri, ikinini n'igito. Ntukagire mu nzu yawe ibyibo by'urugero rumwe biciye ukubiri, ikinini n'igito. Ahubwo icyuma gitunganye kingana rwose nuko cyitwa aba ari cyo upimisha. Ikibo gitunganye kingane rwose nuko cyitwa aba ari cyo ugereje, kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Kuko abakora ibimeze nka bya bindi bose, abakora ibidatunganye bose ari ikizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka. Wowe wibuka ibyo Abameleki babagiriye mu rugendo ubwo mwavaga muri Egiputa, uko babasanganiriraga mu rugendo bakica ab'inyuma banyu, abatakaye inyuma bose b'abanyantege nke, ubwo mwananirwaga mukaruha ntibatinye Imana. Nicyo gituma Uwiteka Imana yawe nimara kugukiza ababisha bawe bose bakugose, ikaguha kuruhukira mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo ngo ugihindure, uzabe ukwiriye gukuraho rwose kwibukwa kw'Abameleki, ngo bibagirane mu bo munsi y'ijuru bose, ntuzabyibagirwe. Tugiye kurekera hano, ejo igitabo cyo gutegeka kwa kabiri tuzakirangiza, tube turangije ibitabo byose byanditswe na Mose, tuzaba tugiye gutangira igitabo cya Yosuwa. Gahoro gahoro turi kugenda twegera imbere. Imana ikomeze kubaha umugisha, mukomeje gufatanya nanjye gusoma Bibiliya, naho ubutaha.